hirya gato hari abakobwa be beza wo kabyara baririmba mu korali zikomeye ruwa piniru watatu nganda yine sefi aramurongo ye bwana ibintu bizaturana n'Imana azutse yaduhaye justification niyo mpamvu imbere y'Imana turabera turabera u Rwanda mushaka mu bitangaze nta torero na rimwe riri mu Rwanda imeze ka DP kadini yagukize cyaha kugira ngo bimenyekane ko mu Isiraheli hari Imana abantu ntibemera nta kintu wakora ngo ubemeze agaciro ibintu kite kandi muje travaye wiriye gusingaye na Misheri ariko mu myaka yanjye nakoze nta pasteur na bishop na apotre nta n'undi wagukiza keretse Yesu wenyine tivuga ngo ibyo mvuga no mu rusengero umunsi wa none bifite imbaraga cyane n'izina gusa no kuzitanyaguza umwana w'intama tukamukura muri aka kanya. Yes, nshuti bakunzi b'Impinga TV nizere ko meze neza cyane aho muri hirya no hino hatandukanye ukora subscribe ku Impinga TV. Uyu munsi rero turaza kwinjira mu itorero rya DPR ni rimwe mu matorero akomeye kandi yagiye yarira impano zitandukanye cyane mwivuga butumwa mu bihe bitandukanye bagiye bazana abantu benshi cyane kuri Kristo mu myaka 20 ishize. Turaza kwibanda buri bamwe mu bagabo bakoze ivuga butumwa biturutse mu kwamamaza Kristo bagiye bamamara nabo twagerageje ro kwegereranya urutonde rw'abavuga butumwa gera ku 10 tugendeye ku gikundiro ubuhanga mu ijambo haba mu kwigisha ndetse no kubwiriza no gushishikarira kwamamaza ubutumwa bwiza kugira ngo benshi babashe kuza kuri Kristo. Ni bamwe mu bagabo bakoze umurimo ukomeye cyane bigendeye muko baragiye bagaruka mu bitangaza makuru bitandukanye bagaragaza imbaraga ndetse no gukora n'ibitangaza makuru ariko kandi bakagaragarwa kuko bafite ni ijambo ry'Imana mu buryo budakuka. Jibeto ndakwakire bisaba cyane Isa meze neza cyane na mahoro rwose ku mwanya 10 harazande mwanya wa 10 turahasanga Pastor Theogene aka Inzahare bimwe mu pasteli bahoze ari mayobo nkuko agenda bigaruka mu ngico zitandukanye yagaruka ku buzima bwe igeze nurira igiti yaza mu bushori shori mbira Imana ngo mane nari ariko ngarukiye mu nzira urabona ko nari uranyimira ibiryo iki wampaye ibiryo sindaye mwisi sindaye no mwisho rero nkuko agenda bivuga avuga nyine ko Imana yamukuye ku cyavu n'uwa pastor amaze kugira igikundiro muri rubanda nyamwinshi ni ukuvuga iyo ujye kureba haba bakijijwe haba badakijijwe bitewe n'uburyo yivugira usanga cyane cyane ari cyo gituma ahanini akurura abantu usanga rero avuga yuko Imana igenda ikura abantu ahantu runaka ikabageza ku rundi rwego maze gutegura ibitaramo bitandukanye aho benshi aho aba yateguye ibitaramo usanga byitabiriwe n'abantu benshi byagwa bya nagaragara asangira na mayibobo imvugo zimwe na zimwe agerageza gukoresha mu rwego rw'ivuga butumwa abagira ngo akurure rwa rubyiruko ruri kumuhanda n'igikorwa twavuga abantu benshi bagiye bamushimira abantu bamwe ni diaspora n'abandi bantu batandukanye mu Rwanda mbega yakoze ivuga butumwa mu buryo bwe bw'umwihariko yakoze ivuga butumwa rye mu buryo bw'umwihariko cyane cyane ko yabihuje n'isi turimo kuri ubu ngubu usanga ko ni rya jambo bakeneye ijambo ririmo ariko riri kuza risanisha n'ubuzima basanzwemo babayemo mu zunga buri munsi ugasanga benshi bari buze kumwibonamo bitewe nuko ubusanga hari abahita bibona muri ubwo buzima nyine asanzwe abayemo. Hanyuma ku mwanya wa 9 turasanga yonde ku mwanya wa 9 turasanga Munezero uyu numwe mu bigisha bakomeye cyane afite impano yo kuvuga ubutumwa akagira niyo kwigisha izi ni zimwe mu ntwaro z'uyu mugaragu w'Imana yamenyekanye cyane mu ntara y'Iburengerazuba inkuru nziza y'ikibitsanyo yaje gusesekara mu mitima y'abatuye impande n'impande maze batangira kugenda bakunda impano cyangwa se iki kibitsanyo Imana yagiye ishyira muri we yagiye atumirwa mu iterane bikuru mu ntara zigiye zitandukanye bituma no mu murwa mukuru wa Kigali aza kuhinjira aho yatangiye kugenda igisha mu biterane naho bigiye bikomakomeye mu kuvuga ubutumwa kwe acishama akaruhura abantu akoresheje urwenya maze bagatembagara kongera gakomeza inyigisho ye akajipa yambaye gakenyere yaha utese uyu mwana nuwawe ngo nuwanje ngo ariko ku kigo yigaho ndibemere birebire ngo niyo mpamvu uri mureba muri Santara Afurika bakugiti hari Imana byubakira ariko uzaburambwi mbintu cyagakenyere utarama abana be iyo baruhuka yaguze igisoro baba bari mu Karama na Njeba hirya gato hari abakobwa be beza wo kabyara baririmba mu korali zikomeye ruwa piniru watatu nganda yine sefi aramurongo ye bwana ibintu bizaza
turana n'Imana yarakunzwe cyane mu myaka 7 twavuga ishize aho yagiye yitabazwa mu kumurika imizingo y'amakorali n'abahanzi batandukanye babarizwa mu itoro rya DPR mu kwigisha kwe agenda agaragaza ubwenge kandi ntakunda gusubira cyane mu nyigisho yagiye yigisha ku matere agiye atandukanye ku mwanya munani turasanga nde ku mwanya wa munani turasanga Pasteur umunyamakuru Désiré Habyarimana uyu numwe mu bavuga ubutumwa bakunzwe cyane mu itoro rya DPR akaba yaramenyekanye cyane ubwo yatangiza urugo gakiza uruga rugamije kwamamaza ivuga ubutumwa rya Kristo Yesu mu bwitange bwinshi yafashe ya mbere mu kumenyesha abantu inkuru nziza binyuze ku muyoboro w'itangazamakuru Kisha Osman kuhaye n'uguhaye kunyuza ubwami bw'Imana Ana yari ingumba ige yasaba Imana umwana yasenze isengesho ntashobora kuzibagira yaravuze ngo Mana nungu uyu mwana nzamukugarurira abo wabiteka byose Imana yumva n'ibisanzwe nyiti muziburinda ibyara uwo mwana kuko uwo mwana afite inyungu mu bwami bw'Imana none uragira ngo Imana ibigwe wemeza abantu abantu ntibemera nta kintu wakora ngo ubemeze bazemezwe n'imbaraga zayo gusa ariko ibyo wabona ntibyakwemeza abantu yagiye rero yitabira ibitaramo bitandukanye hirya no hino mu mujyi wa Kigali ndetse yewe akitabira n'amateraniro akomeye mu mibizi mu bitaramo byabaga byateguwe n'amatorero atandukanye bityo rero yurebye ijambo rimuturukamo gishimirwa n'abatari bake biturutse ku guhuza ubuzima busanzwe n'ubuzima bw'abakristo no kuvuga ko basohotse mu rusengero ndetse bari no mu nsengero Désiré ategura ibitaramo bitandukanye harimo ibigamije kwigisha urubyiruko abashakanye abana babashumba ndetse n'izindi ngeri zose Hanyuma ku mwanya wa karindwi ndo turi gusanga bere. Ku mwanya wa karindwi nibyo Gilberto ngo arubivuze haza Steven Nibeshaho aza kuri urutonde kubera gutangira ivuga butumwa kiri muto akagaragara mu biterane bitandukanye ndetse agategura nawe ibye bigamije ivuga butumwa. Harimo nk'igiterane kitazibagirana ni giterane yakoreye ahitwa Bambino Hotel ikavuga ni giterane kitebe n'uruhumbira jana rw'abantu ni giterane yari yisemenye ukuri. Yamenyekanye cyane akiri umusore muto ushabutse mu gushaka Imana ndetse w'amagambo atyaye yuzuye mu kuri kwinshi agenda atinyuka iby'abasaza batagendaga bavuga byatumye bamwita akazina ka bwenge Dawidi yari asizwe amavuta yo gukura umwana w'intama mu kanwa k'intare n'ibu harimo ababishop wanyu harimo abapasteri harimo abafata nk'ibuge n'abahanuzi mfata nk'idubu bafite umwana w'intama mu kanwa abandi ngo bafata nk'intare no kuzitanyaguza umwana w'intama tukamukura muri aka kanwa Abavuga ubutumwa musizwa amavuta bahanuzi musizwa amavuta mwubakiye kukuri mutari mu nyungu zanyu muri mu nyungu z'ubutumwa bwiza muhaguruke uyu mwana w'intama tumukure muri aka kanwa kaya kadiri ni umuhanga bidasubirwaho mu byanditswe kugaragaza Yesu nk'ishingiro ry'ubwenge ndetse yagiye arangwa no gushira amanga cyane yazengurutse hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda mu biterane byabaga byateguwe n'amadini atandukanye harawe yabwirije umuzungu wari wafashijwe amushimira mu ruhame ni mu itorero rya Ebed ahanura ko aza muvuga butumwa uzamamara hirya no hino ku isi iyo ugeze mu ntara y'amajyaruguru n'iburengerazuba izina Steven Nibeshaho ni izina ryagiye rimenyekana ni izina ryagiye risigara mu mitwe ya benshi bitewe n'ijambo ry'Imana yagishyira muri we yagiye agabirwa ibintu byinshi by'igiciro hari nk'ubukwe nabwo aheruka kwemusingamo n'ubukwe yemusinze n'ubukwe bwa Ndahimana wa mugabo wigize gusezerana yambaye ibirenge benshi mu bakristo bakunze ukuntu yayoboye n'ubukwe yagombaga guhuriramo na Alisudi ariko biza kuba ngombwa yuko Alisudi atabonetse MC yabaye Nibeshaho Steven ndetse aza no kubwiriza muri ubwo bukwe ariko anayoboye benshi bakunze ukuntu yagiye abwiriza muri ubwo bukwe ku mwanya wa gatandatu hazande Mwenye wakata na turasanga bazinawe Steven Sugira uyu akaba ari umusore watangiye akiri muto cyane ubucyoza mu kuvuga yungikanya amagambo byatumye abantu benshi bakurwa n'icyo Imana yabaga yashyize mu kanwa kimutana n'amateraniro yabaga ari bwigishemo abantu benshi isa bagakubita bakaza baturutse mu matorero atandukanye atari na ADPR abarizwamo ubundi satura kana mashaka na bedene bo yusoma bibiliya usanga iyo baza kuba nkanje cyangwa wowe ubizi ko tari buramyigishushanye ubundi bari kureka kujyayo icyaha kikitwa gusuzugura itegeko ry'umwana ariko ubwo bari babizi ko batari bukiramye kandi bajyayo icyemezo bagiye bagifasha ariko ngo hari ibintu bibiri batekereje cya mbere ngo baravuze ngo nta kindi giterane cyabona abantu benshi nk'icyo umwami yahamagaye kugira ngo twamamaze Imana yacu reka tujyayo duprofite ariya mahirwe haleluya abantu bakugose bazi ngo uzamwara abantu bategereje kureba useba ni Imana yabakusanije kugira ngo bimenyekane ko mu Isiraheli hari Imana umunsi Imana izakora igitangaza abantu bakugose bazakibonera rimwe
benshi rero bakiye bakira gakiza binyuze mu nyigisho ze ndetse benshi bahindurirwa imibereho kuko wasangaga batuza inyigisho ze ku masede no kuri flash disk kubera rero kwa marakwe byatumye atangira kumenyana n'ibindi byamamare bitandukanye biza gutuma ashaka ukuntu yabakurura ngo bakizwe niko yaje gutegura indirimbo yo mu gitabo ni indirimbo mbese urukundo yaje guhurizamo bamwe mu bahanzi barimo Butera Knowless Alpha Rwirangira Riderman Patrick Nyamitari Aline Gahongayire n'abandi batandukanye ibiri byatumye rero arushaho kwamana ndetse aza no gutegura igitaramo rutura nshuti yanjye cyabereye muri Expo Ground igikondo asanzwe habera imurikagurishwa igitaramo cyari cyabowe na Honorable Bamporiki icyo gihe ariko yarataraba Honorable ni igitaramo cyari cyatewe inkunga na MTN n'andi makompanyi y'abantu bikorera ku giti cyabo Isa ibi byatumye izina rya Sugira rirushaho kwamamara Sugira azwe kandi gushira amanga mu gishoze kumvikanamo gusigwa n'imbaraga z'amagambo ku mwanya wa gatanu hari ihonde ku mwanya wa gatanu nk'uko bivuze haza Justin Hakizimana ni izina ryamamaye cyane biturutse mu gikundiro Imana yahaye uyu mugabo urangwaho n'ituze rikomeye imvugo yoroheje kandi sunitswe n'imbaraga z'Imana biragoye kwibagirwa ibiganiro byafashije benshi mu bakristo ndetse barazanza mukabyiganjemo ikigariro yise abapagani bo mu rusengero ivuga ngo ibyo mvuga no mu rusengero umunsi wanone bifite imbaraga cyane bafite amazina yuko ari abakristo mu rusengero bafite amazina yuko ari ibikomerezwa mu rusengero ariko ngo n'izina gusa hasi bakavuga ngo ariko ufite amazina make urumva ni ijambo rikomeye kandi rinateye ubwo bivuga ngo ni ibintu bifite imbaraga aya magambo ni amagambo afite imbaraga kubera iki niba abapagani mu rusengero baruta abazima barimo abakristo nyakuri barimo urumva kiba ari ikibazo gikomeye Nubona abantu bagira inzangano mu rusengero nuko apagana ari bobeshe impamvu abantu barogana mu rusengero nuko apagana ari bobeshe umwe acaunda agaca batarebana kandi bakora mu rusengero nuko abapagani ari bobeshe Yarakunzwe cyane atumirwa hirya no hino mu bitaramo n'ibiterane by'abanyeshuri mu makaminuza amasegonda mu madini atandukanye ndetse n'iryo abarizwamo n'umugabo udakunda kwiyamamaza cyane wagiye ugaragara ku bipapuro by'amamaza ibiterane aho yagaragaraga nk'umwigisha akagenda kigisha arangiza akitahira Justin Hakizimana mu nyigisho ze yibanda ku mwuka wera ntiyagiye ahindurwa n'ibihe n'umwe mu bagabo bakomeje kwigisha uko muzi 2005-2006 ndetse n'ubu ngubu niko bari ni izina ryamamaye kuva cyera ndetse na nubu mu minsi ya Pentecote yigisha henshi yashoboka kubera ukuntu Imana yamuyoboye mu kwigisha ku mwuka wera n'umugabo ukunda guca bugufi ku mwanya wa kane turasanga nde ku mwanya wa kane turasanga Masumbuko Joseph uyu ni umushumba mu itorero rya Pentecote mu Rwanda azwiho kuba ari umunyabwenge ku rwego rwo hejuru ndetse mu ijambo ry'Imana yigisha ubona ko yateguye neza kandi abantu bakanyirwa mu gishoze rero agaruka cyane ku buzima bw'agakiza icyo Imana yagambiriye kunyoko umuntu binyuze mu mugambi wayo azutse yaduhaye justification niyo mpamvu imbere y'Imana turabera yatanze imbabazi ku musaraba justification ni ku musaraba kwihana si ubuhanga nta nubwo ari uguca mu bwenge si no kwereza umukirisito ngo yaravuze atari kubu ningera mu ijuru ku irembo mbese bazanyemera ngo baravuga bati hari ikintu ugomba kuba ufite icyemezo cya katanga katanga kambere ni umunsi nihari yambwiye ko ni umunyabyaha ndihana ndizera arangiza none nibyo ndirimba ni nabyo mvuga ndashima umukiza ubudasiba wampaye justification dufite umutambyi udusabira imbere y'Imana ngiki gihamya kubera ikindi rero Masumbuko azwiho ni uko ari umwe mu bashumba utinyuka kuvuga ukuri mu mbaraga z'Imana agaruka cyane ku kwigisha Yesu umwe mu bashumba ugaruka ku bunararibonye cyangwa se experience bw'ubuzima banyuzemo bashingiye ku kuntu Imana ikura ku cyabo atagenda agaruka ashima Imana cyane ku buhamya bwe yari kwigisha bigoye kubona ku mushumba uri ku rwego rwe utanga ubuhamya nk'ubwo yagiye ayobora uturere twinshi mu itorero rya Pentecote ikindi kintu gikomeye ni uko ari umwe mu bavugabutumwa batahinduwe n'ibihe akaba afite indangagaciro yo guca bugufi cyane ku mwanya wa gatatu ninde uriho ku mwanya wa gatatu haza Jean Paul Nzaramba hazwi nka mwarimu Jean Paul yigisha Yesu akunda kugaruka mu nyigisho ze ku gaciro k'amaraso ya Yesu ndetse n'ubuzima bw'umwizera aho bamureba n'aho batamureba Jean Paul Nzaramba yagiye yigisha mu biterane bitandukanye byinshi byiganjemo iby'abahanzi bakomeye ndetse n'amatorero akomeye agaruka ku buzima bw'umwuka bwa buri munsi ko bugomba kuranga umukristo ikindi gikunda kuranga inyigisho ze nuko izingiro ry'agakiza yerekana ko ari muri Kristo Yesu akabyibandaho cyane abitsindagira mu nyigisho ze aho agenda agaragaza
agaciro k'amaraso ya Yesu Kristo kanundi wagukiza keretse Yesu wenyine Maria mubyari iki amubyari kugira ngo azakizibisha abandi bishya amen amen katini yagukiza cyaha ta pasteur na bishop na apostle ta mavuta shushye n'ibiganza bishushye bireke Yesu ni ufite ukuboko gukomeye Munyigisho ze kandi agaruka kugusenga akerekana ko ariyo ntwaro y'umukristo Jean Paul Nzarambaza kuri rutonde bigendeye nanone kugikundira Imana yamuhaye binyuze mu bantu b'inzego zose mu kuvuga mu bana bato urubyiruko abakuze ndetse no mu zindi nzego kuri ubu ni mwarimu mu itorero rya Pentecote azwiho indangagaciro ya gikristo yo kwicisha bugufi gushyigikira iterambere rya bagenzi be bavuga butumwa no kubafasha kuzamura urwego rwabo rw'ivuga butumwa kuvugisha ukuri haba mu nyigisho no mu buzima busanzwe ndetse no kuruhimbi ikindi gikomeye Jean Paul azwiho no kubaho ubuzima bw'ibyo yigisha ndetse no kwihangana akaba nawe afite indangagaciro yo guca bugufi numwe mu bakristo n'abavuga butumwa batahinduwe nibihe kumwanya wa kabiri haza pastor zigira inshuti Michelle isa numwe mu bagabo bamamaye cyane mu itero rya Pentecote mu Rwanda cyane cyane imyaka 20 ishize izina rye ntirigeze rimana kuko ibihe bihaye ibindi byakomeje kuzamuka kugezana n'ubu yes ivuga butumwa rye rya Michelle ryagera igira umusingi wubakiye ku nyigisho yigisha haba mu itero barizwamo ndetse n'umuyandi matoro menshi agenda nyuramo ndetse za no kumwanya w'imbere mu bwamamare yasohotse mu itorero rye benshi basengera mu yandi matorero yuvuze umuvuga butumwa muri ADPR ni uhitubaza mu maso wa mbere atumirwa mu iterane byinshi ndetse n'amaterane atandukanye mu masengesho yo mu mibyizi ndetse na za nibature ni umugabo witeguye gukora ivuga butumwa haba hazamuka ndetse n'ahanyerera icyo ashyize imbere ni yogeza butumwa yitabiriye ivuga butumwa ku migabane itandukanye mu bihugu bitandukanye ndetse agenda yishimirwa na bamwe mu bakristo b'abanyarwanda baba muri ibyo bihugu primis ugomba kufaroreza kiduha faroreza agaciri ibintu kite kamwe muje travaye wiye gusinga yena misheri ariko mu myaka yanjye ndakoze fokeso preocupe kuye kubera amaso ibihembo byanjye haleluya asarapfuye vraiment asarapfuye kabisa asabavuye kumutaba warengeje hitaka baratashye ku mwanya wa mbere reka none turebe ninde muvuga butumwa turi buze gusangaho mu Rwanda mushaka mubitangaze nta torero na rimwe riri mu Rwanda imeze ka DP kubera iki nikituma rushe tugira insengero nziza tugira insengero ziri mu ngo z'abantu ngo tubatosakuriza nibyo koko biturebye ubona dusanga abaturage nk'abenda gupfa ariko tuzi kubesha imisozi yose yo mu Rwanda y'amasengesho uzageje nawe urakora bagweshereza stasiyo zacu ntabwo zibeze ntawundi ujyayo ni twebwe kandi tunywesha nijoro tunywesha mu gitondo tunyweshereza mu myobo tunywesha atabona tunywesha muri wikende haleluya Pastor Uwambaje Emmanuel umwe mu bagabo bakunzwe cyane bagiye bakundwa na benshi mbaganya mwinshi y'abakristo baba ADPR baba ndi babanyamasengesho cyane bitewe no kutazuyaza kugerageza kujyanisha ibyo yigisha n'ibyabamo mu myigishirize ye ya buri munsi yigisha cyane ku nyigisho zivuga ku kwizera cyane ari nazo yibandaho akerekana ko ari rwo rutirigongo rw'umukristo mu buzima abagomba kubanamo n'Imana ikintu nyamukuru gikomeye cyamushyize kuri uyu mwanya w'imbere uretse kuba ari umwigisha mwiza nuko yagiye akora ibikorwa by'indashyikirwa bishoborwa n'abake mu bakozi b'Imana harimo nk'umuco wo gusura abakristo ikintu cyaburi wirengero mu bapastori azwiho gusenga ahahoze hitwa mu butayu gutoza abakristo be kwiyiriza n'imidugudu yagiye ayobora yose yarabibatozaga kwizera ndetse no gusenga ubwo yageraga mu gatsata yasengeye abarozi bari bazwiho mu itorero rya ADPR bakwirwa imishwaro maze ahatangiza igicaniro cy'amasengesho benshi mu bakristo baturukaga hirya no hino bakaza kota icyo kibatsi bakomeje kugenda bishimira uwo muriro yari yakije aho hantu yahavuye azinyarugenge ahita atangiza ububyutse bwubakiye ku masengesho yasanze nibature yaho yarahondobereye Gilbert yasanze nibature yaho yarahondobereye maze ayihuteramo umuriro aricyararenyegeza abantu batangira guturuka imihanda yose mbere yo kwerekiza mu bucuruzi bakaza kota icyo kibatsi cya mu gitondo nyarugenge rero baragiye barakubita baruzura mu masengesho ya mu gitondo bitose cyo gukoreshwa n'Imana ku uyu mugabo Pastor Uwambaje Emmanuel yahise atangiza amaterano ya saa sita mu kanya k'akaruhuko lunch hour maze abantu barahurura baje kumva ijambo ry'Imana benshi barakijijwe bava mu ngeso zabo ntatinya gutanga ubunya bw'ubuzima bukakaye yaciyemo arangwa no guca bugufi no gushyigikira ukuri kuri ubu Uwambaje aba ku mugabane w'Iburayi urwo rutondero rw'abavuga butumwa 10 nawe hari uko urwumva hari abo tutabashije gushyiramo ariko twagerageje kugenda tugaruka kuri aba ngaba nawe ushobora gushyiraho comment ukatubwira uti ku mwanya wa mbere mwakagombye gushyiraho uyu ku mwanya wa kabiri mwakagombye gushyiraho uyu hari ugiye dushobora kurukora tukibeshya nawe ushobora kutubwira ukatwunganira n'abandi hari abo tutabashije gushyiramo
nabo nka basemajeri ni bamwe mu bantu baje bakuru muri mo ukomeye cyane ba Reverend Pasteur Jean-Jacques Arayenga ba Etienne kurubarizwa ku mugabane w'urayi nyakwigendera Jonas nyakwigendera Cambridge uyu musaza yigishaga umusaraba cyane akigisha ubutumwa bwiza cyane mwari mu mafubo ni numuganga hari ba Spring Hakizimana muvuga ubutumwa akaba na mwarimu arabavuga ubutumwa benshi baje batandukanye ba Vincent n'abandi tubashye kugenda dushyiramo ariko nawe wabuze ukavuga ati nge urutonde nshobora kurukora gutya gusa twibuka ko nyine atari intambara ahubwo ari ukugira ngo dushimire cyangwa se ni mu rwego twebwe twavuga ngo ba bandi uko bakora abantu nimba umuntu akora abigaragarizwa ko hari abandi bantu babibona twebwe nk'itangazamakuru tutatureho mu buzima bwa buri munsi aho turi kubireba hanyuma rero nta kidiri buze gukora kugira ngo uzaje urusheho kugira ngo ukurikire ibindi biganiro bitandukanye tuzagenda tubagezaho nuko ukora subscribe nimba utarabikora hanyuma ukaba wasangiza abandi iki kiganiro kugira ngo kizakomeze kugenda kibageraho mu buryo butandukanye ubutaha urumva ari uruhe rutonde twazabakore bless you.